Nyishyura Ntabwo yanjye. nzakwishyura. Ako kankubwire, uzi n'ikindi, izi mbwa tuzikubita Imbwa iwawe. Gakubita nyoko, gakubita bene wanyu. Ra fumbire mvuga mwoyora. Maze wowe wese ungana n'ifuso yikoreye papier hygiénique bikumariye. Hold up. Wa kigoryi, ubu ngubu ngufashe nirutse. Oya, umfashe uryamye. Wa kigoryi, ubu uzi ko inzu ubamo ari iya nyoko? Shyira hano se vuba vuba. Shyira hano iki, shyira hano iki, njyagera mbwira. Mbwira nyoko, mbwira. Ubwo inzu ubamo ari iya nyoko, wa gicucu. Nyoko, nyoko nawe. Kandi ushobora kuba uzi ko ndi gukina nawe, hari igihe nakwesa utampaye amafaranga y'inzu yanjye. Gakina n'umujyo, gakina n'ikiwerewere wa mabyiwe. Yakuraga ahubwo akinaga vuba vuba. Yarimo anakinaga nawe. Iyi nzu narayikubakiye, wa kigoryi. Nimba wese uranyogwa mu biki? Umva wa kinyamabyi we, ejo bundi ntabwo naguhamba. Wa kigoryi, reka inzu ya wa kigoryi. Umva rero, nshobora kukwesa uruzi ko ndi gukina nawe. Kesure so, kesure nyoko wanjyegera. Wa kigoryi, ku nzu uhenamo. Uratinyuka umuntu nkanjye ukanyita ikigoryi? Nshoboraga kuguha nyoko turi kumwe. Wa kigoryi, ntugire ngo ndi gukina Umva, nawe, mpereza umva, uzabaze neso ntawanezaga amavi. Vayo, vayo jegera, vayo nkwereke, vayo, vayo. Hano haca umuntu wadukiza, wa kigoryi. Iriya nzu warayubatse, wa rukuta. Ngenda kubwira ni ibiremwa by'Imana yakoze byakawe. Ndakomeza ngo ukubite paka unyishyuye amafaranga y'inzu yanjye. Wayanya wayakurayo, ibyo ntabwo bindeba, wa gicucu. Reka twumvikane. Umubyeyi ni we warugoryi. Umuntu w'umugabo yanga kwishyura inzu ahenamo asuraguramo. Reka nkubwire, ejo bundi ntaguhaye 20,000. 20,000 se, warugoryi? Ukwezi kundi ntabwo Ariko kuzuye. si umuntu areba. Uru rw'urusaza Ni kabiri. nawe acucucu, njyewe urashaka kunyama, ntabwo njya nyina n'ingegera. Umuntu arenzaho iminota. Munyinishe, munyinishe. Baburetse basi, ndagaguha, ndagaguha. Gira vuba vuba. Baburetse njye kuri sako. Cyahite nkwiye. Itana ariko nyakuri. Kandi mwana, ntugire ngo ndi gukina nawe. Iminota wamara ujya kuri sako, ntabwo ndi gukina nawe. Mwana, uri kumva? Mwana. Ngwino tuzamuke tugende. Ra fumbire mvuga mwoyora. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Ariko shaka ko nzi ko iwanyu muri abakire, warwaye bwa kiryari. Maze wowe wese ungana n'ifuso yikoreye papier hygiénique bikumariye. Amara mani uzabakongerane, urongera kunuka ndahita nkubyibushye. Cyangwa wajya ngo ni ipfundiko zawe mparenga. Ufite agatuza ufite akaguru wagira ngo ni impfundiko zawe umurenge. Wowe waraza kunyishyura n'ayanjye. Ariko abantu barishyuza bakenda gupfa. Reba umwe wabyibushye by'irangi wahise nkabyibuha ukazanyishyuza nyuma. Ndiba mbyibuye iki? Wanyishyura ayanjye ubundi tukareka. Nyishyura ayanjye. Igishutse cyo gacikama. Ntabwo wakishyura ukwezi. Nzakwishyura yabona, nzakwishyura yabona, nzakwishyura yabona. Reka kudusanga hasi. N'ikicaro kwambaye. Ayinzu, ayinzu. Inzu yiswayo yubatse se. Izi mbwa tuzikubitire hanze. Gakubite nyoko, gakubite. Ntabwo nzakwishyura. Ako kankubwire, uzi n'ikindi, izi mbwa tuzikubita Imbwa ni iwawe. Gakubite nyoko, gakubite bene wanyu. Wanyishyura, wanyishyura. Biraducitse byo gacikama. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power.